kubera ku mukunzi ariko maybe ko wenda bizageraho ariko izo mbogamizi nk'umukobwa ahura nazo kuko ubu iki gihe abantu bafite imyumvire y'uko urugero nimba waje nko mu irushanwa bavuga ko uriya agiye kwiyandarika agiye kugira iki ukumva nyine na Slay Queen n'uslenga ku giti cye numva ko ari inzira aba yarahisemo ntago namujudging kuko wenda afitemo izindi nyungu ntazi njyewe kuko nzi ko ntago ndi ntago ndabijyamo ntabwo nzi n'ukuntu bimera gusa mbiterwa n'inzira ufite muri wowe inzira zanjye ntabwo ni nk'aho Slay Queen ari ikintu kibi ugiye kunsubiza ntabwo ari ikintu kibi nta nubwo ari n'ikintu kiza kuko ntabwo nzi numva babivuga bitandukanye hari ukubwira ngo ni bibi social media ubibona gute ukuntu urubyiruko rukoresha ikoranabuhanga cyane cyane mva ko rugupostinga amafoto rimwe na rimwe y'urukoza soni navuga ko bari ateye isoni ariko ntabwo ntegeza ko urubyiruko dukoresha ikoranabuhanga neza ntago rero kujya wowe ugiye gupostinga gusa ntago numva ko ari igitekerezo kizima Cine X Large TV reka twizere ko mumeze neza cyane gahunda zitandukanye muri kugenda muzikora neza hanyuma nk'uko bisanzwe nitwa Ibra 5/5 tujye tugenda na kuri wowe wakoze subscribe wowe utarakora subscribe tugusaba gukora subscribe kugira ngo kenshi na kenshi tujye tujyana 5/5 ni ukuvuga ngo ushobora kuba wakanda kuri iyo button ya subscribe hanyuma ugakanda no kuri ako kantu kameze nk'akazogera ka notification ariko notification kenshi na kenshi ku muntu ushaka kubona video mu buryo bwihuse uragakanda niba udashaka wenda notification zikuderanja nabwo ugakiyorera iyo wakoze subscribe nabyo biba ari sawa cyane ujye uduha na comment ku byo tuba twaganiriyeho kugira ngo tujye tumenya feedbacks z'ibyo tuba twaganiriye n'abatumirwa tuba twakuzaniye hanyuma uyu munsi nkuzaniye umukobwa ni umukobwa uri muri uri guhatanira Miss Supranational Rwanda 2019 akaba yitwa Letitia. Yes, Letitia. Reka ngo ikaze kuri X Large TV kandagira hano. Yes, umeze neza? Umeze neza. Mvuze Letitia cyangwa se Leti amazina nyakuri ubu ashobora kuba agaragara kuri website n'ahandi hose ninde? Amazina yanjye nitwa Nsabayezu Akanyana Letitia. Nsabayezu. Nsaba Yezu Akanyana Leti Letitia hanyuma Nsaba Yezu Akanyana Letitia nkuko umaze gukora ako kantu ka introduction gatoya nibyo koko uri muri uri guhatanira Miss Supranational Rwanda 2019 yego okay hanyuma tubwireho gatoya kwanza kuri Letitia mbere yuko wenda tugera kuri icyo gikorwa cya Miss yego Letitia no munyarwanda kazi w'imyaka 20 y'amavuko okay numwe mu bakobwa batanira ikamba rya Miss Supranational Rwanda 2019 ni nimero 8 yego ndumva ubu ufite nimero 8 yego ako ngako na akantu gatoye ku bantu batari babizi urumva ni nimero 8 uraza kuza kutubwira ukuntu umuntu atora hanyuma noneho Letitia ufite imyaka 20 warangije secondaire uracyari muri secondaire uri muri kaminuza bimeze gute narangije secondaire umwaka ushize 2018 ngubwo nibwo ngiye gutangira muri kaminuza. Okay. Yego. Uzatangira muri kaminuza uvuze ubungubu ibuze ubungubu ari giye mu rashobora kuvuga turava hano utangira kaminuza cyangwa mu mwaka burya muruno mwaka. Muruno mwaka wa 2019. Ngiye gutangiramo kwiga. All right. Hanyuma muri secondaire wize iki? Muri secondaire nize ikoranabuhanga. Okay. Computer science. Ni ibintu wakunze kuva kera. Ari ibintu umukobwa yiga umuraka byibazo ibintu bijyanye n'imyuga cyane cyane ni ibintu nakunze nkiga mu myaka yo hasi numvaga nzakora ibintu bijyanye n'ikoranabuhanga rero nkura mbikunda bituma mbikomeza okay usibye ibyo wize muri class cyangwa se ibyo wize mu ishuri hari ikintu wenda wigeze ubona kijyanye n'ikoranabuhanga ukumva kiragukuruye cyane kwiga ibijyanye n'ikoranabuhanga gukira hari cyane nko nabonaga abantu umukozi wanjye yanyesipiraga cyane nabonaga ibintu akora ikoranabuhanga nkabona ukuntu nyine ababyishimiye nanjye n'ukuntu mbikunda nkumva koko nanjye nabishobora yari umuhungu ariko nanjye numvaga ko ndi umukobwa nabishobora uzabikomeza no muri kaminuza yego nzabikomeza urabona hari ukuntu umuntu yiga muri secondaire akiga computer science yagera muri kaminuza akajya mu bintu bya marketing ya bibaho cyane ariko ngiye nzakomeza ikoranabuhanga okay hanyuma noneho mu kwiga ikoranabuhanga muri ubwo buryo wenda ni ibintu wakunze kuva na kera
igeze muri secondaire ugiye gusoza secondaire hari ibintu byinshi wumva hari ibintu byinshi wumva hanze abantu benshi bakubwira ibintu byinshi cyangwa se nawe ari research ukora ukamenya ati se kubijyanye n'isoko ry'umurimo ubona bishobora kuba byagira gutya bikazatanga umugati nyuma y'ugusoze utsoje amashuri ego ubundi igisoza amashuri akubwira ko ikintu gihari hanze ari ubushomeri ari ntacyo uzakora ntaki kumva ko biteye ubwoba ariko ntago ari byo urakomeza ugakora cyane kandi nkeka ko iyo ukomeje nko kwiga cyangwa ugakomeza gukora cyane bituma hari icyo nawe wigezaho hanyuma noneho wenda ibyo reka tubihuze na project ushobora kuba warasubmitinze muri Miss Supranational birajyanye cyangwa project yo submitting ziratandukanye oya ntago bitandukanye nubundi project yanjye ni uguteza imbere ikoranabuhanga mu rubyiruko ndetse nifashishije nanone urubyiruko okay very good asa nk'utubwiraho gatoya kuko ikoranabuhanga ukuntu ryatejwe imbere mu Rwanda nta muntu utabizi kiri mu bintu bya mbere bishobora kuba biri kugenda bitezwe imbere cyane noneho ugiye kuhashyira itafari ryawe nawe tubwire noneho akantu kadasanzwe ushobora kuba watekeje muri project yawe kuko kenshi na kenshi abakobwa bose bagiye mu bikorwa bya Miss wumva bazanyemo akantu kari unique nibyo abantu bari basa kuko kenshi na kenshi niriya project guhesha amahirwe yo kuba wakwegukana ikamba akantu kadasanzwe wenda abanyarwanda bagomba kumenya wenda nakahe katari ibanga akantu kadasanzwe kari muri project yanjye katari nibanga nuko abanyarwanda bazamenya byinshi byerekeye ikoranabuhanga uburyo baryifashisha mu buryo batari basanzwe barikoresha cyane cyane abanyarwanda bafite kumva ko ikoranabuhanga ari ryo kujya ku mbuga nkoranyambaga gusa social media gusa ariko nanone cyane cyane urubyiruko hari ikintu ikoranabuhanga rikoresha rikakubyarira inyungu rikageraho rikuvane kagera naho rikugeza rero ni uwo mwihari kuri muri project yanjye nzabafasha kumenya byinshi byimbitse mu ikoranabuhanga ubinyujije mu biganiro uzajya utanga project yawe ifite ibiganiro cyangwa ni application uzakora ni biga mbese nanjye nshobora kuba nagira amatsiko nkavuga ati ibyo bintu biteye gute bimeze gute proje yanjye izaba ari ni campaign zafatanya n'abandi ni proje izamara igihe kinini kirekire kuko iracyakenewe cyane ni ibintu bikenewe gukorwa cyane ikindi kandi ni ibintu bizakorwa bikozwe n'urubyiruko hari ibintu umuntu akenera kuri internet akaba atayovuga ati ndabigenza gute ako bizajya bimugeraho byihuse kandi afashijwe n'urubyiruko ndumva hari ikintu bizagabanya cyane mu rubyiruko we haba kubura akazi shomeri se bakumva ko ryakoranabuhanga naryo hari ikintu barikoresha muri makeya uko kenshi na kenshi ndabizi project zanyu nawe mushaka kuzivuga wenda mu bitangazamakuru cyangwa se ngo mu bitangaze mbere muri make ariko uko bimeze kose project yawe ni project igiye kuzana akantu kadasanzwe twari dusanzwe tuzi mu ikoranabuhanga urabizi kuri ubu ngubu koherezanya amafaranga ari service z'irembo kuri internet umuntu akura ibyo byose atiriwe ava ahantu ari kugura abonement n'ibiki byose ibyo ni ibintu byoroshye sinzi wenda to expecting ko nuramukutowe hari akandi kantu uzazanamo yego karahari none se iyo project ko wayigize ni project ari umuntu wigeza gufasha kuyiga cyangwa ni ku giti cyawe eya ni ku giti cyanjye natekereje mbona ari cyo kintu nakora ngendeye ku byo nize nifashishije ibyo nize mbona hari ikintu nakora kandi kikagira umumaro okay turakwifuriza kuba Miss Supranational Rwanda 2019 uko byagenda kose kandi abanyarwanda barabyifuza ariko se izi nzozi ufite iyi project ufite biramutse bitagenze wenda nkuko ubyifuza iyi project izahita ipfira aho ngaho bizagenda gute ari plans zindi ufite ku byanze bikunze rimwe ari ikintu cyiza kandi gifite impact iri positive mu rubyiruko cyane cyane ni ikintu kiba gikenewe to expecting ko na nyuma y'ibi ngibi uko byagenda kose project izakomeza yego ntago nyeka ko nyuma y'irushanwa project yanjye izahagarara kuko ni ibintu niyemeje kuzakora yaba nakwegukana ikamba cyangwa se ntaryegukanye gusa ni project kandi izagira akamaro ntago bizahagarara gutyo ubwo bizakomeza tugaruke none kuri iki gikorwa cya Miss igikorwa cya Miss dufite tugirana na Miss Rwanda ntabwo uragerageza na rimwe kujya wenda muri Miss Rwanda oya n'ubwa mbere ugiye muri Miss Supranational niki cyagukuriye cyane ikintu cyankuriye cyane cya mbere ni ukumva ko nshoboye ikindi ni uko ababyeyi banjye nabo babimfashijemo kunyesipiha kumva ko nshoboye nanjye numva ko koko
hari cyo nakigezaho mbinyujije mu iryo rushanwa yego ababyeyi barabishyigikiye barakubwira ati jamo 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 kuki se mbere wenda kuba ari ibintu ababyeyi bashyigikiye kandi nawe ukunda Miss Rwanda ko zageze gucika nari ntaraba ready kuri ngiye hari ibyo nari nkirimo ariko ngubu uburi tayari uburi no muri no mu myitozo wenda twabagore no mu myitozo ukigeza kureba kureba icyo gukuno giteye noneho biraza wumva wajya kugerageza amahirwe abakobwa mu mazi guhuriramo benshi imyitwarire uko irushanwa rigenda n'ibiki byose imbogamizi uri kubona wenda uri kugenda uhura nazo mbere yuko icyo gihe kigera ubona ari nk'izi imbogamizi urabona iyo umuntu yitabira amarushanwa bwa mbere ntago ubuziya information nyinshi kuri byo ariko step by step ababimenyereye abarimo bitabira andi marushanwa baragufasha nawe ukabona ko ari ibintu birigenda biza okay usibye project ufite wenda niki kindi wumva uhagazeho neza cyatuma wegukana ibyo kamba ikintu cy'ambere usibye project zanjye ikindi ni rushanwa turimo ariko rifite n'amategeko n'amabwiriza kugira ngo rero ujya mu irushanwa haba hari ibyo baba babanje gucamo steps za mbere kuba ziriya narazipasinze rero numva ko ngendeye kuri projet mfite nibyo numva nzerekana numva ko ikamba riyanza ritwa nta kibazo urabona kenshi na kenshi muri benshi muri abakobwa bangahe kugeza kuri uno munota turi 20 umukobwa 20 Letitia urumva ufite confidence yego ndakeka nkubajije ngo araba gutera ubwoba wambwira ko nta numwe gutera ubwoba ukurigize uri yaminiya none se wenda urumva confidence ufite project yawe ufite n'amategeko n'amabwiriza warayakurikiza ibyo basaba byose kugira ngo wegukane ikamba urabyujuje n'abandi bose muri kumwe nabo hariya barabyujuje hari project wenda kuri project iyo mugiye ku present ama project yanyu ndakeka byanze bikunze wumva project ya mugenzi wawe ari project irimo nawe ya mugenzi wawe wumva ukavuga ati nanje nka Letitia iriya project nanje nayi supportinga ya ziba zihari ariko ngubu ntago turazishyira agaragara neza yumva umuntu ari iri mu agishyiri mu bitekerezo ariko ziba zihari cyane kuko ana ama projet aba afite inyungu nyinshi cyane ari ibintu umuntu avuga ukumva koko nibizima cyane. So rukongo muri bagenzi bawe nta kubesha kurimo ari project zabo wumva ukavuga I can support this. Yego. That is very good. Urumva icyambere cyo nuko appreciating no kumenya cyangwa kandi ndabizi n'abakobwa muri kumwe nabo project yawe barayumva bakavuga ati ufite project nziza. Yego. All right, that is good. Hanyuma noneho ku myaka yawe y'imyaka 20 n'umwe ufite iyo project urabona wenda ufite amahirwe yo kuba warize urangiza secondaire uteganya kujya muri kaminuza urumva ufite uburyo ki ibintu byawe biri kugenda bikurikirana ufite future depending nuko wenda hari bwa bushobozi bwo kujya kwishyura bwo kujya mu ishuri nibindi nk'urubyiruko nk'umuntu dushobora kuba tuganiriye hari abandi benshi badashobora kuba badafite n'izo chance zo kuba bakwigaragaza muri Miss Supranational badashobora kuba bafite wenda opportunities zo kujya kwiga ngo bige bagere kure wenda barangize na secondaire n'ibindi nk'ibyo ngibyo nk'umukobwa ushobora kuba waratinyutse kujya muri Miss Rwanda kwiexposinga urabona hari ubugiye kujya hanze ukavuga sinzi niba hari message runaka ushobora kureba gutya kuri kamera ukagenera wenda umukobwa utarigeze agira amahirwe wenda nagiye nkomozaho ariko wenda hari n'ibindi nawe utekereza ukavuga ati bimeze uku n'uku ikintu nabwira uwo mukobwa utaragize amahirwe yo kwitabira iryo rushanwa cyangwa se utarigeze ajya mu ishuri numva icya mbere arashoboye ikindi kandi leta y'u Rwanda ntago igishyigikira kutiga yashyizeho uburyo bwo kwiga bworoheye buri wese numva rero ntago byaba byiza akomeje kureka ishuri ikindi kandi kwitabira amarushanwa ni byiza nta muntu agomba kwigirira icyizere nicyo cya mbere cya kabiri kandi arashoboye kwiga leta yamushyira mu ishuri akiga ni byiza cyane ariko nanone nawe akumva ko ashoboye kwigirira icyizere akumva ko ari ikintu byakwiteza imbere apana kwicara gusa numva ari byo byamufasha okay hanyuma noneho Letitia
nk'umukobwa ku myaka yawe umuntu uri kureba X Large TV era kureba imyaka tubwi gufite imyaka 20 imyaka uracyari mutoya ku myaka yawe ahugeze niyi si iterambere turimo isi ikoranabuhanga isi ibiki byose ibintu byinshi bitandukanye bakunze kuvuga ko isi turi kugeramo iterambere turi kugenda tugendamo risa nkaho rituma sometimes abantu bamwe na bamwe twibagira umuco tugasanga aho duta umuco n'ibindi nk'ibyo ngibyo ndashaka kumbwira ibigeragezo ibintu bijyanye n'imbogamizi uhura nazo mu mikurire yawe ubwo cyane cyane ndashaka ngaruke ku buzima bwawe bwa gikobwa ubu ngubu wenda biranashoboka kuvite wenda umukunzi mukundana sinzi niba hari ndashaka kumbwira kuri ubwo buzima bwo gukura nk'umukobwa kwiza kugeze ku myaka 20 urumva uracyafite urugendo uracyafite igihe cyo gukura nk'umwana uracyafite future yawe uri gustruggling kugira ngo uzagere kuri byinshi ibyo bintu uhura nabyo byitwaramo gute hari benshi bahura nabyo wenda sometimes ugasanga ikigeragezo kiramutsinze wowe ubyitwaramo gute cyangwa se niba wari warafashe umwanzuro uvuga ati njye ngiye gukundana n'umuntu umwe kugira ngo dukomezanye njyana mu babyeyi baramubona ibintu nk'ibyo ngibyo kuko baravuga ngo uko isi itera imbere ngo ari ukuntu muri iki gihe ngo ababyeyi bakusaba kuba wabereka umukunzi wawe ukiri mutoya yes tubwireho njyewe ntabwo ndagera kuri iyo stage kubereka umukunzi ariko maybe uko wenda bizageraho ariko izo mbogamizi nk'umukobwa ahura nazo kuko ubu iki gihe abantu bafite imyumvire y'uko urugero nimba waje nko mu irushanwa bavuga ko uriya agiye kwiyandarika agiye kugira iki ukumva nyine n'amagambo aguca intege n'amagambo ashobora kuba yatuma n'ibyo watekereza gutabikora ariko icyo ngiye nkora ni ukubereka ko ibyo ndimo ari bizima kandi bifite n'intego bifite n'inzira nzima kugira ngo n'ababandi bandi inyuma cyangwa se bari gukura bakomeze batinyuke nabo batitaye ku bintu bibaca intege ntabwo byabura mu rugendo rwo kuba uri mukuru kubungana gutya ntabwo byabura ubura n'abaguca intege benshi ariko iyo ukomeje ukabereka ko inzira urimo ari ya nyayo bigenda neza cyane urabona iyo ugiye muri gikorwa cya Miss uragaragara ujya hanze ukagaragara urabona ukora ama interview nk'aya ngaya abantu benshi baragukurikirana kuri Instagram witwa gute Akanyana Letitia ufite aba followers bangana gute ngo ntabwo nibuka bongeje gusa mperuka ejo bundi bari 200 ubwo nta nubwo uri active cyane kuri Instagram urabona Instagram nk'ukuntu nk'umuntu wize computer science ikoranabuhanga n'ibindi nk'ibyo ngibyo social media urumva n'ibintu bijyana uzasanga benshi muri iki gihe urubyiruko cyane cyane ruri kuri Instagram rwifotoza ndakeka ujya ubibona rwifotoza rwigaragaza rwifotoza bambaye ukuntu mbese Instagram niyo kwigaragaza cyane cyane ku bakobwa nabwo hazamo ikintu cya Slay Queen n'ibindi nk'ibyo ngibyo urabibona nicyo kintu cyatumye utinya kwijyaho cyane cyangwa ubundi wowe kwanza Slay Queen ubafata gute wifata gute ijambo urifata gute no slaying umufata gute Slay Queen no slaying ku giti cye numva ko ari inzira aba yarahisemo ntabwo namujudging kuko wenda afitemo izindi nyungu ntazi njyewe kuko nzi ko ntago ndabijyamo ntabwo nzi n'ukuntu bimera gusa ntabwo wamujudging gusa ntago wamenya n'inyungu zirimo kuko nabo abikora ni ukuvuga ngo kuko utaramenya inyungu zirimo ari byo ushobora gushaka gutestinga kugira ngo urebe inyungu zirimo biterwa n'inzira ufite muri wowe uburyo uri kunsubiza ni nk'aho usilekwe ari ikintu kibi uburyo uri kunsubiza ntabwo ari ikintu kibi nta nubwo ari n'ikintu cyiza kuko ntabwo nzi numva babivuga bitandukanye hari ukubwira ngo ni bibi hari no kubwira ngo ni byiza rero ntabwo wamenya ibyo ari byo biraho ngaho ubibona gutyo gusa hanyuma noneho nyine nari nkubajije kubijyanye n'isi y'ikoranabuhanga ukuntu urubyiruko rwitwara mu ikoranabuhanga nako muri kuri social media ubibona gute ukuntu urubyiruko rukoresha ikoranabuhanga cyane cyane rugupostinga amafoto rimwe na rimwe rukoza soni navuga ko abari ateye isoni ariko ntabwo ntegereza ko urubyiruko dukoresha ikoranabuhanga neza ntabwo rero kujya wowe ugiye gupostinga gusa ntabwo numva ko ari igitekerezo kizima nubwo ngo kugeza kuri ubu ngubu Letitia wowe muri mind yawe ni uko urubyiruko tutari gukoresha ikoranabuhanga neza
kukorana buhanga noneho nka Letitia umuntu muri uri kuri Instagram uri kuri he hizo platforms zose cyane cyane za Snapchat message wa mugira ni nk'iyi apana kujya yo gupostinga amafoto tu ni gute yabibyaza umusaruro cyambere muheshiye byinshi muri projet yange uwo nguje hagiye gupostinga gusa uwo niwe nkeneye rero kugira ngo mwereke ko hari ikindi kintu iryo korana buhanga yarikoresha izo mbuga nkoranyambaga ashaka kuzibyaraza umusaruro apana gushyira ifoto ukabona likes comments ariko hari n'ikindi kintu yazikoresha All right ni byiza cyane hanyuma none usibye kuba wenda waratinyutse ukajya muri iki gikorwa hari impano yindi wenda ufite impano ndagerageza kugaragaza umuco nyarwanda imbyino nyarwanda imbyino nyarwanda yego kubyina kinyarwanda yego nayo ni talent cyangwa barabyiga ya nika ko ubyiga ariko sinzi nimba ari tala sinashikije sinzi nimba ari tala ariko nabyo ni impano nabyo ni talent abantu binani yego ari bidari nuko ngo bimeze so nuko ngo byo uri very flexible yego urabyina cyane sinabonye abantu baragiye muri East Africa's Got Talent kandi harimo n'imbyino nyarwanda kuki utigaragaje oya iyo proje nago nari nyifite yo kujyayo ariko nabyo ni byiza wajyayo kandi bikagenda neza all right cool noneho ababyeyi bawe baragushyigikiye kujya muri iki gikorwa cya Miss Supranational ababyeyi bawe barabikunda barakubwira ati jamo wigaragaze ababyeyi bandi cyangwa se abandi bantu hari ukuntu nakabafata kino gikorwa cyo kwigaragaza kw'abakobwa bakabona ko ari ikikorwa gisa nkaho kigiye ku exposing umukobwa akajya hanze akajya mbese ibintu ugasanga bari ukundi kuntu babifata ababyeyi bawe kuba babishyigikiye famiye yawe ukabona irabikunze niki wababwira ubundi wafata gute ababyeyi banjye mbafata nk'abantu bagaciro cyane kuri njyewe kuko n'abantu banyespira urabona iyo ubwiye umubyeyi igitekerezo cyawe akakwamaganira kuratabanje no kukumva biguca intege nawe even niyo byaba bizakugirira akamaro aguca intege cyane ukumva ko niyo wabikora nta kamaro byakugira ariko njyewe ndabashimira cyane ko banshyigikiye bambaye hafi batumye numva ko nanjye nabijyamo kandi bikagenda neza Alright nuko ngo kwemeze. Hanyuma none wenda turi kugenda tuganda ku musozo Letitia twebwe hano kenshi na kenshi kuri X Large TV turaganira tukaganira ariko mbere yuko tuganira wenda kuko kugira ngo abantu bari kureba X Large TV sometimes unabakorera kandi ka entertainment ndashaka wibisa abanyarwanda ukuntu umuntu ashobora kugwa amahirwe mu buryo bwo gutora. Ukuntu ushobora kuntora ujya muri message ukandika nimero 8 ukohereza kuri 73 33 guhaye amahirwe ntabwo biba kuri website ndahandi oya ni muri message 8 wandika 8 muri message ukohereza kuri 73 33 8 gusa ukohereza gusa ni biroroshye cyane urumva ushobora kwita ubikora kabisa ukamuha amahirwe hanyuma none Letitia dukunda kubaza utubazo tricky ago tuba tubizi cyane cyane nk'aho wizi ikoranabuhanga numva atari ibintu bigoranye cyane iki kibazo twakibajije abantu benshi abantu banakomeye cyane ariko nabo arigiye bibaza bakavuga ati se gute sim card yitwa gute mu kinyarwanda umuyoboro murongo sinzi iyi ni sim card zo urumva tujyare tukavuga ngo sim card sim card numva ko ari n'umuyoboro wayita umuyoboro niko njye nabyumva ku buryo ushobora kujya muri butike muri twa duka twa MTN cyangwa se Airtel tigo nkavuga ati mu umuyoboro oya cyangwa umurongo itumanaho umurongo w'itumanaho yego ibyo bizima birashoboka ariko ushobora kujya mu bibwa bakavuga ngo mu umurongo w'itumanaho yego terwa n'ushaka wenda ugahita ubabwira ko kakantu k'umuhondo kameze aho kakantu k'umutuku shabwira wenda wa MTN cyangwa Airtel yes nkuko nabikubwira urumva ni benshi tuganira wowe uri umuntu wa mbere utubwiye ko ari umuyoboro wenda umuntu ashobora kuba yagereranya nuko ariko wenda akabazo ka nyuma nanone kari tricky urabona umuntu utumva ntanavuge umuntu ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga urumva
yagiye kuri butike agiye kugura uburoso bw'amenyo agwira nyiri butike gutya urumva aramwereka sinye sibyo aramwereka mu marenga akamwereka ati nyiri butike akavuga ati uyu nguyu either arashaka uburoso bw'amenyo cyangwa korugate cyangwa se umuti w'amenyo sorry yarangiza akamuha kimwe muri ibyo ngibyo agafata kimwe akagenda none tukibaza ati umuntu ufite ubumuga bwo kutabona we yakoresha yaye marenga ariko avuga agiye kuri butike no afite ubumuga bwo kutabona je navuze ufite ubumuga bwo kutabona ariko navu avuga cyangwa nawe atavuga ati no simbi nimba aramutse avuga byakoro kugenda kuko kugenda umuntu ufite ubumuga bwo kutabona ntabwo bivuze ko atagenda aragenda ariko ufite aramutse atamvatana atagiye oya njyewe urumva ikibazo afite ni ubumuga bwo kutabona agiye nawe agiye kugura bwa buroso amarenga yakoresha we na yahe njye numva ikintu cyamworohera yabyitwaza yabyitwaza yabyandika se sinzi sinzi ukuntu yabigenza aramutse atareba ok aramutse afite wenda ubumuga bwo kutabona rero anavuga arivuga yagera kuri botike akavuga nta kibazo sibyo nakubajije kuva kare sinakubwiye ngo afite ubumuga bwo kutabona ntago ntago nize nkubwira nzi ko afite n'ubumuga bwo kutavuga nuko nguko yimeze urumva ko ari akantu kari aho ngaho ariko kaba gasaba gukora intuza cyane reka tugushimire cyane Letitia Letitia arya ayandi mazina ni Nsabayezu Akanyana Letitia ufite amazina atatu yego Nsabayezu Akanyana Letitia niyo mazina yiwe ushobora kuba wakwandika umunani kuri SMS wandika umunani ubundi ukohereza kuri 73333 ubundi ukamuha amahirwe yo kwegukana ikamba rya Miss Supranational Rwanda 2019 reka tugushimire kandi amahirwe masa reka dukandagire hano yego murakoze nawe bonne chance merci nuko nkuko bigenze rero kora subscribe comment like na share ugire icyo ubwira Letitia ndakeka ari byinshi tuganiriye ubwo tuzareba uko bizagenda cyangwa se tuzakomeza tuganire mbere y'irushanwa hanyuma muzasoza ryari 31 z'uku kwezi ok nejo bundi urumva ko ari 31 z'uku kwezi ni vuba cyane hano Gentleman Eba and I'm out